makuru y'iminsi mwana. Ahubwo anjo ni mabimani maze iminsi na bigatara. Cyacya. Bimeze bite? Cyacya na cyaje kunsura ejo bundi. Jamba yo nagoma. Se ko turabimbira. Dagende. Ana cyaraje. Ndakibwira. Yabyumva mani ahubwo yatahaguruka ranata. Ya, ndabyumva uzi impamvu. Tubebe tukatunyacyara kuri ya na baturage kuri ya baragora. Abagaragara mani. Abona mutari kuri revo imeze kimwe. Ntabwo yahita abyumva n'umuhanga. Isaha kumwe ugashyiramo imbaraga mani. Niba umukunda kumwe. Ahantu byahise bipfira ni hamwe mani. Nabibwiye mama. Ehita sara. Sohese ubibwira mbere mani. Nasanze mani. Ryamye mu ntebe Imana ndi kubitekerezaho ndavuga ati si ubundi wabimubwira n'ubundi ni yare bimubwiye mbimukojeje Mana ahita amera nk'aho atabyumvishije aranarakara cyane ntabwo byari kumushimisha wabizi mbere wawe akunda coco byataye kandi nawe wihutiye gutera turiya mukobwa nyine tumira ushobora niba bizanakunda cyangwa se azanakwangira ariko uko biri kose abana b'abanyacyaro cyangwa se ibinturage kuri iyi Mwishira hafti wazo jinsi na wabjei Gana lira karomu na kema Suguri mwe ema, nara mtasha haku ijere kawo iche mchichi bombe cha adani Agu, jina agari konjumbu Nguwa nungumu nwara kuze na abi kuri ya Na anje bjiwa njiwa nga muku nda Uundikumba maani na we Ya jiru uzi mabugiza maani Wenda Mufti mwe nyinshi mwe agaraga Imwe n'urukundo ma. Baske ngize urukundo bari kukongoza urumva yatu muvana. Ibyo arukeje kumutoza nka renze. Eyo ana kabisa. Ahubwo se nubundi ubushize na kugishije na. Dore urukundo bimeze. Umukobwa agerageza ubimwumvisha mane. Basa menye ko namukunda. Kubivuga ko warabivuze ariko ntabwo bihagije. Mwongere muhore kenshi mwere mubwire mutere njuga mani mwere kuko ntarebe nyine nabona kuri revo ya danje kibazo ni mama wawe kibazo ni mere mani kumwumvisha ariko ndakeka zagira nabyumve nabana amaranga mutima yawe ari kuri uwo munyemboga wawe bazageraho jojo mukati cyase n'umuntu byawe ya danje guma ndi jojo wawe mani n'umuntu ni hahandi Api jojo bono ndumva yaramaze no kumva nk'umwana kwa kuri ya mwana sikira cyane gihe ikimaze nigire Ndabizi wanabikora wanabyo ariko nta nibirenze nabirenze nabirenze mere batazamwita ka Reka nanjye muri icyo kizami ndumva ari byinshi byo gukora kugira ngo kiriya cyane rero nyegukane kabisa Ubona ntanze ko nari imana wese bizakunda ariko bizaca muto Ari reka tubihe amaso Mereza nk'umuntu wese Amonye ko na kumuhanda reka nze gatatu Nari kezaho no kukongera ukambabarira nkajya nkuzanira kuko mbabarira rwose sibyo njye nkuzanira imboga rwose wari umukiriya w'imena rwose wanjye ni nawe muntu uwo wiyaba nabaga nakuzaniye uwo munsi niyo nawe wundi muntu nabaga nacuje rwose mbabarira ariko ubugira ngo wikurura ahangaha umwana wanjye arakureba kubone ubusigaye wifata ukazi ukikwedura
hakubundi buriya aba wemerewe gufungura igipangu we gukozaho n'intokeza kuri kirya gipangu mbabara rwose ntago rugana bigize mu ruhare mbabarira kuzi ko umumenyera nabi nta ruhare nabigize ariko kugubunda amafaranga nguha y'imbogo nzanira ni yamazwe gusirimura ko ndebo uri kurusha umwana wanjye ubuzungu ariko niko humur se ko mwegera ugasubira inyuma yego sigaye ugira amahane mba mbona wanaho ubu rero waragiye rwose uguru tuvuta wikubitaho we ngo urebe ko wakwisanisha n'umwana wanjye Ukuru guture namatwe byumve. Mbabara rwose. Ninzaya nkenera komande y'ibintu nyoherereza. Nzajya nguhamagara. Wanyumvishe? Ikindi naguhamagara nagira. Sinzabona ibirenge bya birenga hariyo. Hariya. Habimana arahari. Habimana nzajya muhamagaze abifate aza bimpereza. Amafaranga nayo kandi nzajya nyaguriza ngo kuri telefone. Iyo sura yose nshaka kuzajya kwibona hanga abakobwa. Nakibazo nanjye nakindi ngamije. Sinyisha sinzongere kukubona rwose umbabarire umbabarire tutazapfa ubusa. Nakibazo rwose. Kuko ndabizi ko uje kwikuranga ngo ureke umwana ajya kubona. Nukuri ntago ariyo mpamvu. Soni. Ntago ariyo rwose. Ariko ye ubwo none uje kuyambarishijwe bigera ku maguru ngo atangira kubona abone ko uzaberwa n'ujya mu makanzu rero. Akumwe ntago nigeze nambara ibigufi. Niko wenda bibonye nabi. Ubushize waje wanyihambira aho tubuno reka udutaye badushyize nkiriya uziko muri bukubita na gatare bakamataye none ubu ngubu ujashyize ibigera ku maguru none aho wikwije nk'umubyeyi ngo bagira ngo kugira ngo ugaragaze ko uzaba mu mugore mwiza ntago ariyo mpamvu basi urakoze nta kibazo uzajya ubigenza uko nguko sibyo genda nzajya nkuvugisha kuri telefone ibindi sinzonye kukubona hangaha ihuta kubihuta yigenda bitwedu umwana wanjye ataba yaza akanakubona naye nibagiye no kukubwira nsigaye ndangura n'imbona nazo nimuzi cyane na gusanga ngaho genda nabyumvishe ko zirangura ngaho genda so kuki ukomeza kuntumira muri restaurant mama kandi siko atankunda mama se kuki ntakunda kandi ni umukiriya we ntabwo uzi ibintu byabaye habaye iki wari ugiye kumbwira nyine naraje hano nsanga mama wawe hari hahandi nyine umubu arantuka ngo nza ngo kwibambaza ngo ku mwana we ngo nta kuntu mba nagize ngo nambara ngo nsigaye nambara ngo dukanze tumfashe kandi ni ukuri ni ukubyibuha ntabwo ari byo mba ngamije arangije arantuka ngo ningende mama ahubwo mama waba umwihoreye banza wirire ibya mama byo babiretse werega ntabwo uba uri kubyumva akiririre ibya mama ubireke ngakira hanyuma mama amaze kukubwira gutyo
yakomeje kubimbwira. Uretse mbanze mbe. Nta kibazo. Usome no kumana. Aranuka anje kunuka aramwa ngo nitsoke ngo ngende. Ngo ni ubu rero nyine ukuntu yarimo arambwira niki nuko nayo nazibazaniraga ibintu sinzi ko azongera kubyemera kandi kubera amakosa na yawe ubu ngubu kandi nakubwiye ko amafaranga ya mama wawe mbanyakeneye cyane hari ibintu byinshi amfasha uwo rero ntabwo washatse kubyumva urumva rero ubu uri kumpemukira ibya mama nambe nakubwiye si kamara haza n'abandi oya rwose oya ariko nanjye nanjye ntabwo hindura ubuzima bwawe utagendeye ku bya mama oya ariko na rwose namye mu buzima bwanjye nshaka gukorera amafaranga yanjye rwose avuye mu mbaraga zanjye kandi nari nabitangiye imboga nicururizaga zitangiye kunyungukira ntabwo numva rero uko umuntu yaza ngo abijyemo gutyo gusa nyine abijyemo oya ibyo ngibyo ndabyumva ariko nanjye ugomba kunyumva kuko ndagukunda kandi nanjye niyemeje guhindura ubuzima bwawe kuko iki ngiye byutabyumva ugashaka gukurikiza ibya mama ngo numubura ntabwo uzabaho kandi nanjye mpari erega kunkunda ndabyumva ariko ngewe mfite ubuzima bwanjye nshaka kujyamo mfite gukorera amafaranga rwose nkazunguza imboga zanjye nkuko narindi kuzunguza murumuna wanjye akabona ibyo kurya akabona n'imyambaro nubwo byaba wenda bidashimishije ahako biratunyuze twebwe aho kugira nzagenerwa mu ntambara zidashana mama wawe rwose mbabarira ahubwo wakira ngo ngire urye kutari kurya so ndarya nta kibazo ahubwo wowe apeti meza none shuga urumva mama yakubwiye nabi kubera njyewe kandi njyewe ndagukunda kandi wumvishe ko nanjye nshaka ko guhindura ubuzima ndabyumva mama yakubwiye nabi kubera njyewe kandi nibyo ibyo yakoze nibyo urabona ukuntu ndi umukene uri aho urebe ahantu muba urebe uburyo muri abakire urumva mama wawe yabyemeye ubuzima burahinduka sibyo ahubwo ngiye ikintu nshaka kunyemerere cyane kimwe byibuze ndashaka kunyemerere urukundo ibindi by'ubuzima bwawe bizagenda bihinduka ngiye rwose ndumva uri kungora uri kungora kugira ngo nzajye nirirwa nsererana na mama wawe kandi twe twibaniye neza uriya mubyeyi nta n'iyo wanyumva bwanyu wanyumva bwa nyuma ukaba mu rukundo njye ndashaka kwicururiza imboga zanjye rwose njye mama wawe twe twibaniye neza nta kibazo dufite ubwo waje ubanza ushaka kunyangiriza ubuzima wa musore wiva ku bya mama ibya mama njye nzabyikemurira uzabikemura se byanjye nzaganira nawe kandi azabyo sibyo ko n'urwo rukundo ntararuguha rwose mbabarira njyewe rwose nkeneye amahoro mu buzima bwanjye ni uko nyabwira kumwumva we nyumva bwa nyuma wo mu rukundo ibindi bizikora harya nyibutsa rya zina wambwiye patera rwose urabyumva ntabwo njyewe numva ukuntu utari kubyumva rwose njyewe hari ibyo nari mfite kuguha ugenda uyu wifashishije nimba mu byo wari ugiye kumuha amafaranga arimo ntabwo ndi buyemere nk'uko nabikubwiye ndashaka guhindura ubuzima bwawe oya mama wawe atazagira ngo noneho n'imitungo y'iwanyu uraje kuyitwara ibya mama ni ibya mama ibyanjye ni ibyanjye nifite imboga zanjye ngewe zihaha imvange tukirira njye no murumuna wanjye rwose mbabarira nonese ufashe aya mafaranga ukongeraho kuri ibyo birayi ngareba ukuntu ano mafaranga angana reba urimo oya rwose jyana
byawe nta nta oya wa muhungu we mbabarira rwose ndashaka kugufasha sibyo ngiye ndabyumva ndabyumva rwose ariko amafaranga sinayemera none se ubwo mama ubwo mama nuzagenda nyine ku kazi sibyo ugasanga nta kirangura kuri kubya uzabaho gute ko numvaga nshaka kugufasha kuko nanagukunda batari we byose abiteye rega ndagukunda ubundi so urumva utarasaze ujya gukunda umuntu we banza wakiri ntabwo rwose ayo mafaranga mama wawe nuwasabwa ko n'imitungo yanyu nsigaye nyijyana rwose ibya mama bireke rwose yihorere atazava none se ubundi wowe wagiye kubimubwirira iki ko nari nabirangije naguhakaniye yucece ukanyihorera nkigendera nawe ugakomeza ubuzima bwawe rega nuko mukunda ntabwo nakawe mbikora muri uyu mujyi ukubize haba abakobwa benshi beza muberanye b'abasirimu bafite ababyeyi nawe turaberanye ariko oya rwose kuko cyumva ko tutaberanye amafaranga yawe yego mfite ibibazo byinshi ariko yajyanwe oya kira oya rwose mbabarira akira sibyo patiriwe akira akira agenda wifashishe mu bibazo byose ufite yego ndi kumva nta yanga ariko rwose oya akira njyana wayafashe oya akira ariko ubusubiye aya mafaranga mama wawe nambwira ngo naje no kuba ibya mama ni ibya mama ibyanjye ni ibyanjye sibyo ibindi byihoreza aya mafaranga yose koko genda ukemure utubazo twose ufite hari ikindi kandi nyine umenye ko mukunda urakoze